ikaze kuri Ignite Show. Njye nitwa Jean Pierre Mazimpaka. Ikiganiro mumaze kukimenyera yitwa Ignite Show. Ikiganiro cy'urubyiruko, ikiganiro gituma urubyiruko rwihugura rukamenya ibintu bigezweho bishobora gutuma rutera imbere. Uyu munsi natumiye umunyarwenya. So ni umunyarwenya rwiyemezamirimo, akaba n'umuyobozi w'ikigo gitegura Jen's Comedy Show, ibitaramo ngaruka cyumweru bihoraho abantu baba bareba bakanezerwa. Nguhaye ikaze, merci, ndaruhutse. Murakoze cyane, ariko ndashaka kumenya izina ry'iki kiganiro ngo ni Ignite. Bisobanuye Ignite ubundi urabona nk'ufashe. Harimo ijoro ryo naryumvishe. Ignite urumva? Kuba harimo ijoro ryo nabyumvishe, ahubwo iryo gi noneho. Nk'ubu. Ignite. Ntago ari igi nyine. Nakiriye benshi no kwikira. Arabajaba tigedeba. Aruba bavuze ejo bundi ngo go ahead ngo genda mu mutwe. Marange rero Ignite ndi kuyumva. Go ahead. Ignite. Ignite ubundi haryo ubwo nabikuyeho ubundi. Inspiration. Nanjye ntago mbyibuka. Nge ndi mu bantu ba hosting, abantu ba hostinze rimwe na rimwe. Ubundi byaje biti. Ko ntagira ubwenge. So ikiganiro cyacu tugiye kugikora kiri live. Aka kanya ndi kukubwira ko hariho umuntu umwe. Uwo muntu turamusuhuje, natubwira aho abandi bari. Abantu bararakaye. Uwo muntu ari hano wenyine gute kwe? Umuntu umwe wenyine niwe uri kudukurikira live. Abantu bose umva mubwira abantu muri office bafungure computer barebe ikiganiro. Baraje. None ikiganiro turaza kwivugana. Ikiganiro abantu baraza kukireba, njye nakibonye. Buriya ndanerekwa. Uranerekwa. So kimwe mu bintu rero byatumye dutegura kino kiganiro twagira ngo tuganire. Hariya nagusobanurira Ignite cyari cyo. Ignite ntabwo urabimbwira kandi ntabwo uri buncike ntabimenye. Hari abantu bakurikira Ignite Show ariko batazi ngo Ignite Show ni iki. Kuba hostingwa na Mazimpaka Jean Pierre ibyo turabizi. Ariko se bisobanuye iki? So Ignite Show ni ikiganiro kigamije gukangura, gushabutsa imitekerereze y'abantu bivuye ku ngingo runaka. Urabona uri nka rwiyemezamirimo wowe. Ubundi urabona nk'umwambi. Umwambi iyo uri mu kibiriti uba nyine utuje, ariko hari igihe bagira gutya banga bakawigniting. Nuvuga ngo tugiye gucanira abantu, tugiye gucana imitekerereze n'ubwonko bw'abantu bakanguke, turabikora ivumbi ritumuke. So ingingo rero turi buganireho uyu munsi ni uburyo bwo kubyaza umusaruro creative industry. Creative industry ubundi ni iki? Wowe ubibamo, ubikoramo, kubihari bigatuma ugira igitekerezo cyawe. Buri ibintu byose byaravumbuwe. Njyabwira abantu, ariko hari ibintu mbona twavumbuye twenyine. Rero abazungu badutanze kuvumbura ibintu byose, ariko ibintu bijyanye no kwivumbura ntabwo bambwira ko atari abanyafrika babizanye. Umuntu wavumbuye kwivumbura ntabwo yaba atari uw'inaha ngaha, kuko ubuntu twivumbura ubona ko twabivumbuye. None ndi kubona rero internet ntabwo imeze neza. Tubanze dufixe kino kibazo cya internet. Hari abantu batugiriye ishyamba, wasanga tubanze tugifixe. Nabonye abantu banahaye babiri, abantu bamaze kuba babiri. Tubanze tugifixe, twamamaze tugaruke mu kanya. Reka nze mpamagare na mama wawe batatu aho nyumvira none. Reka dushyiremo nga pause gato tubanze dufixe ikibazo cya internet. Nta mpaka ni uri ku buhanga bw'ibyuma abashyizemo holding screen kugira ngo abantu tubanze tubahe internet nziza, bagire experience nziza, kuko ibi bintu tubikora tubikunze, tugomba kubinoza byanze bikora neza cyane.
ariko si ibintu ko ari ibintu biri creative ujye wumva wakwangiza creativity yacu. Abantu ngo muri kutwumvara ni umuntu umwe humura ntabwo yatuvamo. Okay, twagarutse so twari tukiri gusobanurira abantu, ariko abantu bo banze kureba n'ikiganiro sinzi impamvu. Twari tukiri gusobanurira abantu ubundi creative industry icyo ari cyo. Ubundi mu kinyarwanda cyiza creative industry ni uruganda rw'imyidagaduro, ni uruganda ndangamuco. Mbisobanuye nk'amasamba. Wowe wisobanuye ahubwo nk'amavengeso naho ni nk'amasamba da. Ni ukuvuga ngo so ni uruganda ndangamuco. Uruganda ndangamuco rero rubamo ibintu byinshi bitandukanye. Buriya natwe dufotora tuba mu ruganda ndangamuco. Namwe muba muri creative. Kandi koko namwe musetsa. Natwe dusetsa, abaririmba, abasiga, abasizi, sinzi ibyo baba basiganwa nabyo. Musigeho. Urumva harimo abandika. Buriya creative industry ni ibintu binini cyane. Hari abantu bazi ko nk'umuntu ukina filime aba ari we muntu uyandika atari umuhanzi. Umuhanzi ni wayanditse cyane kurusha uwayikina. Abantu ntabyo baba bazi. Ntabwo baba bize ko ni ikintu kirimo ibintu bigari byinshi cyane, ariko kinatunze abantu benshi cyane. Ntabwo nongera kuvuga abantu batarabicumi. Yego se. Birasaba ko dukora rero nk'amatangazo y'umuganda, ariko baraza kuza abantu bihorera. Reka twe tubahereza ibyo bari busange hano, baraza basubiza inyuma cyangwa bakomereza aho turaba tugeze. Nubwo kaza ari kaze. Time easy money. Oya. Hari igihe usanga umuntu afite umwanya ariko nta mafaranga afite. Okay. Okay, twe tukigaruka kuri creative industry icyo ari cyo n'icyo imaze. Turi i Kigali, abantu mwumva barimo barasudira, turimo turakora ino studio neza kugira ngo hatazagira uwongera kumva urusaku ruturutse hanze. Niyo mpamvu uri kumva, niyo mpamvu twarushyizeyo ngo tube turugumva mu gihe tutarasoza akazi ko kuyikora. So hanyuma rero twari turi kuvuga ku kintu kijyanye na creative industry, nari ndi kukubwira ko ubundi ari uruganda ndangamuco. Babe mwebwe musetsa, babe twebwe dufotora, babe abanditsi b'ibitabo, abanditsi ba filime, abakina ikinamico, abari kodinga. Wadufungiye ruriya ntagire vuba. Reka twebwe hano nose ko tuyoboye ibiganiro. So ibyo abo bose bari muri creative industry. Ndibuka mu 1997 duhura bwa mbere. Uzukuvuze nanjye nari mu byukuri nari ntaravuka, ariko nje ndi umwana buriya ntundebe buri. Ndi umwana, ako ubundi kuba umwana birimo amafaranga ku cyabano babyira. Nta mafaranga ari mu ngewe ndakuze, ariko nanone muri 2097 nari ntaravuka pe. Okay, mu 2017 wenda. Mu 2017 duhura. Ariko se nibyo cyane imbere yawo. Ahubwo ni 2018 hagoze. Ati Rwanda ya mbere iba 2018. Ndibuka ko icyo gihe nari muri team yakoraga production ya Ati Rwanda. Ntabwo wabonanaga baga wahiye. Noneho tuzenguruka igihugu, niba wari uri kubareba ukajya ubareba ukavuga uti abariko nzabamerera nabi tuni tugera i Kigali. Mundi mwatangiriye harya nimba ari Huye sinibuka. Tujya gutangira Ati Rwanda ya mbere yabereye Kayonza. Yabereye Kayonza. Iya nyuma yabereye Kigali. Iya nyuma ibereye Kigali. Iyo niyo najemo. Mvuye i Kanombe, byabereye i Kanombe. Uvuye i Kanombe byabereye i Kanombe. Icyo gihe Ati Rwanda cyari igikorwa nyine ubona ko kuko kigiye kuvumbura impano. Niho nabonyemo abatipe baririmba badafite isoni. Anna Maria twahuriye kuri WhatsApp. Anna Maria none naramubuze. Kino gisekeje biriya bintu nagiye mbifata mu mutwe. Ibiziba. Aba kandi abahogoje neza ntabwo babifashe. Hari umutipe we Kayonza yavuze ngo ngiye buriya ngo nzi kwirya. Ngo buriya ndirya. Ngo bareba ngo kirya. Ako iza project uri kuzeditinga wumva ko bise. Nyine narazeditinga ngaseka bukarinda bunyeraho kandi ikiganiro kigomba kujya kuri televiziyo. Ikarangira kigiye gitinze. So ariko Ati Rwanda niho naboneyemo ko iki gihugu gifite abana bafite impano nyinshi. Turi talented cyane. Ariko akabwira umuntu wansekeje. Donc mu bantu bose umuntu wansekeje ni umuntu witwa Jean Baptiste. Yakoze iki we noneho? Jean Baptiste twari turi i Rubavu. Arinjira. Yinjiye. Baramubwira ati ngaho tubwira izina ryawe. Ati Jean Baptiste. Ati nitwa Jean Baptiste. Izina ryawe Jean Baptiste. Noneho niba muri
muri kuri ntuze lisite yari yandikishije mu kanama k'abakemurampaka hari harimo atome aramubwira ati nta ntore yitwa Jean Baptiste kandi yaraje guhamiriza ufite irindi zina ubundi agahita aseka ati ndiyo Jean Baptiste ariko ati ngaho twereke impano yawe Jean Baptiste ahita akubita umuhamirizo ati neza Jean Baptiste ibaze ko umuntu agera hari akibagirwa izina rye burundu hakuze kujya imbere y'abantu 3 4 bakuru b'abarigeni ugiye kwerekana impano hari igihe usanga baberetse impano idahari hari n'uwazaga baturana niyo umuntu yazaga aririmba bikaza kurangira avuze ariko buranze no gukina filime ngewe barakubwiraga nyine ngo tubwire ikintu wumva uzi ushoboye ariko abantu bantunguye ni abantu bashushanya bariya bo babaga babiteguye kuko yazaga igishushanyo akaza kugisobanura ibintu ukaba wese nk'ibi ni biki ukabona amarangi arashushanya ngo hano ngo ni ikigaragaza ko ngo ahazaza ari heza ngo ahangaha ngo ni igihe abantu bazaba batangiye kwihangira imirimo ukabona uzi umuntu ushushanya imirimo kandi imirimo twarayibuze ukayibona ahubwo ukayibona ko bati utu tuntu ubona ni imirimo ku buryo ari n'uwashushanyaga isereri akayikwereka hari n'umuntu wigeze gushushanya umuyaga n'ubundi niwe washushanya umuyaga wowe so reka tujye mu kiganiro ndumva rero n'ubundi reka dukomeze tuganira twari tuganira ku bintu bijyanye n'ubushomeri nako ni na creative industry in general n'uburyo twabyaza abantu mu kanya babaye 3 urumva abantu mu kanya babaye 3 baba 6 barongera baragabanuka basubira kuri umwe ariko hari umuntu w'inshuti utajya utuvaho ukomeza tureba nakomeza turebazane n'izindi inshuti gusiga izindi so mbere yuko Art Rwanda itangira wari ubizi ko ufite impano byongeye yo gusetsa wapi ngewe undi nakuze nzi ko nzakinira ikipe y'igihugu yihe Amavubi ya football buriya nakinaga football kera warawuhamyaga se yampaye nka data ko nakinyera cyakora nabwo mfite godiyo na jezi ibintu byose bisabwa ngo umuntu aba ari umukinnyi nabaga mbifite uretse kutaba umukinnyi gusa imyenda ibiki byose nabaga mbifite rwose mvuga ati jewe anytime bavuze ngo abavolontaire mu ikipe y'igihugu mwari kuhitamo mbonayo nta mugabanyiriza sound gatoya kuri mixer ndikumva sa volontaire ako narakinaga i Kanombe nakiraga mu ikipe yitwaga gutera yitwaga Onze Rapide wana nkina hagati wakinaga hagati aba mu ihe myanya rero 6 n'umunani nakiraga 8 wakinaga 8 nkubwiye umwanya nakinagaho none wowe wakinaga mu basimbura oya ngewe ukuntu nakinaga ukuntu byari bimeze ngewe ubundi umuntu utarakinnye ni nk'utararimbye muri korali twese gukina byari gahunda ngewe ukuntu byari bimeze no kuvuga ngo ngewe nagiraga n'umupira kuko twebwe duturanye n'ivuriro ziriya abaganga bakoresha naragendaga abaganga bakanyihera kuko nari umwana nyine uzi kuganira n'abantu bakampaga nkagenda nkazipfundika narangiza nkazihaga nkabanga umupira wa nyawo karere original yidunda niyo rimeze nka baro ubundi umuntu waba ufite baro urumva naba ntawuzi naba nkuzi nashyiragamo warazaga ukawufata ukavuga ngo umutore n'umuntu uzi umupira kurusha kujya udatsindwa ariko warabibaga koko ariko ibyo niko byabaga bimeze umuntu waba ufite umupira ubundi ibintu tuzakoraho ikiganiro cyabyo cyihariye ariko ngewe mu by'ukuri natangiye kumenya ko mfite talaye ya komedi niga superiere ariko mbona n'abantu twiganye primaire bakambwira ko nasetsaga kuko primaire buriya nibuka ko nigeze kwirukanwa ku bigo 2 niga kuri kimwe ibigo 2 byantumye umubyeyi niga kuri kimwe bakwirukanye bakoze izikire ngewe aho nigaga kesi yari yo gutera ngo urumva nafashe shikarete nyikura munsi y'intebe uyitera umuntu hanze ihura n'umwarimu yinjira mu by'ukuri sinayimuteye wayiteye umwarimu reka urakubagana koko njye nayiteye mu muryango ihura na mwarimu yinjira ntabwo njye nigeze ntera umwarimu shikarete ahubwo barahuye urumva kuko ntabwo rero abubonye umwarimu barambwiye ngo merci rwose genda uzane umubyeyi fata amarete mpita njya ku kindi kigo twari duturanye kwiba imyembe icyaha cya mbere ntabwo kiravaho ukoze ikindi udasohotse rwose mu kigo ujya ku kindi kwiba imyembe noneho ntacyo mfatwa mu kindi kigo mfatwa na diregiteri waho asanga umuntu yuriye ibiti aravuga ati uyu mwana asanga ati ngwino hano aramanura njyana kuri cya kigo banyirukanye ati ese yuko umuzanye uri se ko twamutumye umubyeyi ati reka reka ahubwo ndamubazanye mubwire ukuntu abandi bari mu ishuri bari mu biti
ati ubwo ntacyo twamutumye se naza hano ejo hazaca n'iwanyu mu musobanurire iyo kesi n'ubu ntabwo rwose kuyisobanurira umusaza ukuntu ari buze akajya ku kigo nigaho akampana akaza bakamubwira ati noneho uce no ku kiriya duturanye ukemura ikibazo cy'imyembe gihari no kurira ibiti bye ibyo bintu byambayeho muri primaire abantu twiganye bajya bambwira ati no muri primaire ariko kabisa warasetsaga ariko primaire nta kintu nigeze mbona muri troncome kuko nagiraga isoni nyinshi barandazigira n'abantu bashaka kuzirangura tuba tuzifite muri stock isoni noneho ngeze superieri nkajya njya muri classe simba ko nagera muri dortoir ewana nka sakuza nkavuga ibintu ukuntu byagenze ukuntu directeur nkamwigana animateur ukuntu avuga ibintu byose abatipe bakaba batakuse mwana zikusetsa mujama arambwira ati none andikira rutura atire rwose tumwandikire aho ngaho wari utararangiza cycle superieur nigaga muri superieur mu kane ndakeka ewana muri grande vacances ndamwandikira mu wa gatanu umwaka uri kurangira ndi mu yindi aransubiza aransubiza kuri Facebook ndabyibuka ankubita nimero ye ndamuhamagara muhamagaye turahura duhuye naragiye nkajya ndeba video nigaga computer science nawe ndi muri lab nkaba nirebera amakomedi gusa brage za rutura narazimweye duhuye ndazimuha ibintu yasekeje ndabimusubiriramo uko byari bimeze aravuga dako bimusubiramo nawe biramusetsa aranga ati ikintu ugomba gukosora nuko ugomba gushaka ibintu byawe byo gusetsa ukajya uvuga kuko wanzaniye ibyanjye ati genda aranganiriza ndagenda mbikoraho 2017 numva aribwo bwa mbere na performance mu ijoro rya rutura ryari ryabereye hano Gikondo yari afite show yitwa ijoro rya rutura ndaperforminga aronsubira ku ishuri arongera ampereza ikirakihuye njya gusetsa icyo gihe nasekeje ndi kumwe nawe Arthur Seburikoko na Ben Nganje nibo banyarwenya icyo gihe bari mu kazi icyo gihe turasetsa tugarutse noneho mpita ntangira kuzajya nsetsa mu mabumu yo ku ishuri bakabyina ariko nkaza kuza nkrozinga noneho icyo gihe mbona nyine njye nabikoreraga nyine kuko mbikunze gutera story n'ibiki byose icyo gihe nkora igitaramo nawe ndamutumira Arthur ndamutumira araza n'itike yari 300 nkora sold out 300 y'ibiceri cyangwa 300 y'ibihumbi ibiceri turabasa mu kigo cy'amashuri muri Apega Gahengeri icyo gihe nakoresheje aba chef de classe nakoze concept ndavuga ati muri mu chef uzitwara neza akazana yuzuye yego nawe kantine zamubona mukere muzana amafaranga rwose abantu yabakuramo none ntago nenda bibwiye directeur w'ikigo ntago barongera kuruka ajya mu gasantere ahura na gitifu w'umurenge ati buriya njye no kwihuta ngiye mu kigo cyawe ati habaye iki ati ntabwo uzi ko rutura ari buzi ati rutura umunyamakuru umwe w'umunyarwenya ataraza se ati ibyo ko ntabyo nzi abajane materi yumva arabizi n'aba prefe ati abana baranishyuye bishyuye bate directeur niwe muntu wenyine utaruzi ko hari kubasho utarubizi ahubwo aragitifu nari namwishyuje ko ari kwicara imbere ari kwishyura 5 yarishyuye se cyangwa byarangiye ari complimentaire gitifu yarayishyuye ahubwo directeur ahita azaravuga ati aya mafaranga mugomba kuyasubiza abanyeshuri ntago waje ngo tuganirize utubura amafaranga yo guhereza umushyitsi wawe kandi mu by'ukuri uwo mushyitsi nta nayo yari yanyatse ariko nibanga oya byari byo kugira ngo iroze ibyo byuma protocole rero atanze akazi rose rero kubishyura iki ntazanye abantu bakora sound ku rwego rw'umurenge ndi mu kigo bari aho ngaho abatekinisiye bamwe ba original bitwa bakayumba bakora amashanyarazi kugira ibintu bitaza guturika ni ukuvuga ngo ikintu cyabaye directeur yaraje abivuze abanyeshuri bati ukareka turasa twabyumvikanyeho ni nabo bari barabinsabye abanyeshuri nibo bari barambwiye ati bazatuzanira akoshyuzaga menshi imana kuko ngende ndibuka ko niga ikansi muri groupe scolaire Saint François d'Assise ibintu tujya tubivuga abantu babimva ko twarize bazabona duseka gusa urumva wari uri muri Gahengeri ndi kuri école secondaire kuri groupe scolaire Saint François d'Assise ikansi urumva twarize pe ibyo ibindi birenze ibyo babitubaza ibindi tubigira ibanga urumva ayo twize arahagije ngewe ndibuka ko byitwaga spectacle yateguwe n'itsinda hari itsinda twebwe twagiraga gitwa ngo Smart Boys natwe hari twagiraga bambaraga amajinsi amajinsi bakambara n'udupira tw'umweru nenzi ko ari ibintu bari byo bintu umuntu yabyambaye bayambaye neza bitwaga Smart Boys kwa gatandatu ko senkana njye ni turuwasa ariko wize kera njye ni 2017
oya man Wowe, nanjye ni turi gukora bibiri na kabiri. 2009 aya ni 2002 tujya kubeshya abantu 2002 ntacyo 2009 senkani urumva atari turuwasa muri 2017 ni senkani z'icyo gihe amafaranga rero yataye agaciro ubwo ngubwo yataye agaciro urumva noneho ngewe directeur nyine arabyemera none ikibazo kiza kuba gutegereza umushyitsi saa 11 ziragera ewana sare yicaye baba bicaye bose buzuye nkajya mpamagara warabasekeje se wowe ubwawe cyangwa nkajya mpamagara Ritire ntamfate ndavuga ati aya mafaranga rero mwuka byarabo ibi bintu nigize araramuka ataje nanjye ndataha nzaze barabyibagiwe nka saa 12 aba ahageze ahura n'abayobozi b'ikigo abanyeshuri barishima icyo gihe yaraje aranopeninga ngenda closinga ari byo bateguye yankoreye umuti Ritire yankoreye umuti ku buryo ewana show yararangiye ava no ku ishuri yishyura umwana Minervare yaragiye muri rwose mu kigo cy'amashuri abagahita umwana hano kwishyura bijya bigora mwamumpa ewana ako iyo geste yakoze yatumye abantu bahita babona ko njyewe nsigaye mvugana na gitifu gusa directeur nawe twaravuganaga kuko nari mu kigo cye directeur gaza twaravuganaga atangira no gusapotinga ama talents gusa nyine ikintu cy'ikibazo cyabayeho nuko ntari nakominitse nyine ko icyo gitaramo gihari nari nabikoze bujura ariko abayobozi bandi babizi banimateri babizi ko directeur ni umuntu wakundaga kumenya ibintu byose nkavuga ati najya muri detail none arahita agihagarika niyo mpamvu nari nabikwepesheje ariko n'ubundi ureka mbivuge n'ubundi byararangiye imyaka ibahingaye mpavuye ariko kongera gukurikirana oya yanankurikirana kuko turuwasa ntago ari menshi abantu biganye na Merci mu byumve niba ushaka gusubiza turuwasa yawe uburyo bwira ati ngera ndi muri sale ba turuwasa zawe ziba umuzimusubiza yaraga nazimusubiza ashaka ibintu byarakomeye ariko naho ngaho comedy nayitangiriye mitandangiza secondaire 2017 tanjya hanze 2018 nibwo haje atra 2017 uziko nari maze umwaka umwe ndangije kaminuza nanjye mbonye umuntu nduta kuva naba man ni mukuru nuko utabyemera umuntu yabaye hosting ikiganiro ari umwana kirimo night ni ignite nta night irimo ni amagi y'ijoro oya ignite ako se reka tujye muri dictionary nkwereke ignite icyo bivuga ignite ni ugucanira turimo turacanira oya ni igicaniro okay nta kibazo gatwita igicaniro igicaniro cy'uwiteka kiri hano une mucyo tewe ntekereza ko papa wari pasteur oya yararugurishije nese utwo dukora se dukura njyega ntabwo aririmbye muri korali nyararimbye muri korali naririmbye ngiye naririmbye muri korali yitwaga Integuza za Yezu njye nuza mu bakomando ba Yesu bakomando ba Yesu nimwe muzazana rero na Yezu aje twitora parakomanda twari turi Integuza za Yezu twiga ku kigo noneho cy'abangirikani yego njye nahereje mu kiliziya ndirimba muri korali Integuza za Yezu aririmbaga iri hejwe naririmbaga yose Maria mubyeyi mutakatifu wa Yezu nuwa aya kakubwiza ukuri ni gutyo natangiye kariyeri yanjye njya muri Atlanta ubuhanzi 2018 ndatsinda nageze finali ndi umunyarwenya njye nyine nari ndagatambye noneho ndakomeza no muri za Seka Live 2019 20 ntangira Jens buriya yatangiye 2022 ashize imyaka uyu ni umwaka wa gatatu none ko Pirate ejo ndavanga amaze imyaka 5 muri industry yakoreraga he nanjye nicyo kibazo mfite hari umwana aza akavuga ngo tumaze imyaka 6 dukora ibi bintu nkawe se batangiye kubikora bitaraza ariko igihe umuntu aba amaze igihe mu kazi ariko atarajya kuri sport ni nk'uko umuhanzi umubaza ngo yatangiye ryari umumenye 2025 kumva ngo 2007 ngo nasohoye indirimbo ya mbere kumva yayumvishwe n'umuryango gusa cyangwa ayifite muri telefone gusa yanze kwivamo kugira ngo wenda mu rwego rw'umutekano wiwe ariko 2020 nibwo Genesis yatangiye ubundi n'ubu turacyakomeje gukotana kugira ngo turebe ko ibintu dukora byazavamo umugati so uza i Kanombe hariya kuri mize niho icyo gikorwa cyari cyabereye muri tent usangamo Arthur wigeze gutumira muri show ku ishuri arimo arababwira ngo yemwe bana waje kwerekana iye mpano so ndabyibuka hari akavido twashyize kuri social media urimo urasetsa abantu muri tent ntabwo nibuka brag wabakubise ariko numva yari irimo ibintu bya papa wawe niba atari ko papa namuvuza muri iyi kariyeri niwe wenyine nivugiraga gusa nivugiraga gusa ariko byarakoze naje ubundi ukuntu byagenze kugira ngo tuze mwari muri
hari umuganda icyo gihe abanyarwenya biyizira kare baba bari mu rugo barambwira ati ariko waje tukajya muri kompetisiyo za Rwanda ariko Ariteri yaratubwiye ngo muzajoyininge ni competition ifite ahazaza heza abazacamo bazabona amahugurwa bazabona ibihembo muze mugerageze amahirwe icyo gihe ndi kumwe na ba Joshua ba Rusine Joshua Kamirindi noneho bose rero baraje duhagurukira rimwe mu rugo turagenda rwose abantu basanzwe basetsa abantu turagenda twicara muri tente ariko iyo byabaye kompetisiyo ntabwo biba bikirimo ubuhanga n'icyazamo nyine ubwo buhanga buzamo ariko hazamo n'amahirwe namo dusanzemo abantu kuko hari igihe usanga havuye umuntu nka na Mariya we ukaza uzana urwenya wenda ugasanga bari muri mood yo guseka n'igihe usanga havuye uteye umujinya urumva ugasanga biraza gusaba kubashitura rero ni gutyo twese twaranatsinze nimba mbyibuka neza ari i Kanombe tujya muri icyiciro cya kabiri ubwo ngubwo cya Senetra Rusine nibwo yaragitangira bya bintu byo kwisindisha menya yaratarabitangira kuko yaraperformingaga nka hatwe twese icyo gihe ni gutyo rero twaje muri Ati Rwanda turaza tujya Senetra turakubita nsigaramo njye na Joshua duhurira demi finale nimba atari finale umurabivu oya ngira amahirwe nakomeza Joshua ni umuhanga bro ugira amahirwe urakomeza jewe icyo gihe ndibuka ko nanamubwiye ati wewe baguhereze sinzi impamvu turi buhangane wegenda ko Joshua yananze muri aka kazi yari afite na blague ziri seriye cyane so none se watekerezaga ko uri butsinde ni iki cyatumye nyine wumva ayo mahirwe bakubwiye ko ahari wumva ari ngombwa ko uyafatira njyewe ntabwo numvaga ndi butsinde ariko nakoze ibyo nakotanye twageze hano muri bose ni demi finale ubwo njyewe na Joshua turi babiri gusa nanasaraye icyo gihe ndanamushimira cyane ajya kunyakira amazi ashyushye akajya acabwe ngo nshake ubuki ibirori butume nza kuvuga ijwi rigasohoka none ngira amahirwe aba ari twe basorezaho ba mu gitondo ngasanga mugoroba umuntu yanariye n'ijwi ryagarutse mpita arabanza abanjije rero nanjye ndakurikira batubwiye ibyavuye mu matora basanga nakomeje ariko nanjye nari nagerageje nyine Joshua ntabwo riga abantu gutsinda ntabwo bivuze ko ari umuhanga kurusha uwo watsinze hari igihe hazamo n'amahirwe na factor chance ari igihe ibamo nayibamo cyane ubu urakomeje so barabahembye kuri finali yabereye muri ntuze muri convention center cyari igitaramo cyiza pe nabwo na performance imbere ya first lady for my first time for your first time byari bimeze gute how did it feel watekereza ko umuntu w'umunyarwenya yagarara nta gihembo kirenze ibyo iyo opportunity rwose irenze uriya amahirwe ni iyo ya profise nyine nagize amahirwe ndanayakoresha nta kintu kirenze icyo ngicyo ariko narindi ngo bahembaga ibyiciro bitandukanye njyewe nari nasigaye ndi umunyarwenya wa stand up njyenyine birangira biciyemo urakomeza uza mu bahembwe nabyibuka bahembaga miliyoni 10 n'ubwo utatuguriye oya miliyoni 10 byabaga ari byari itsinda kandi bagushize muri itsinda se ko warusigaye wenyine ntayo twabonye ngaho muri acting and drama nta mafaranga babahaye twabonye amafaranga y'ibihembo by'abahanzi batsinze ariko zira miliyoni 10 yari imishinga yari ibyiciro bingahe ntabwo ari ibyiciro byose byayabonye ni ibyiciro 2-3 bifite imishinga myiza kurusha ibindi ndumva zari miliyoni 40 bahaye ibyiciro bine ndumva birangira nyine twebwe ubwo wari wamaze kujoininga icyiciro cya acting and drama utakiri comedy ukwaye ntakiri muri comedy ukwaye kuko comedy narumwe ntabwo bari kubikica ntabwo byari gukunda ariko baduhaye akazi muri baho neza abantu dukorera amafaranga ateye ubwo mwakoze filime wana uziko nimbyibutse mwakoze filime yitwa ngo baho neza mukorana campaign murangije mubaho neza koko twabayeho neza we niho hano ibintu byahereye ubundi umuntu atangira gutekereza nk'umuntu ufite ubwenge uriya ufite amafaranga uratekereza iyo utekereza neza uratekereza ariko iyo ntayahari kandi iyo unatekereza neza ukumva niyo ari kubura kandi ntabwo uri gutekereza ari byiza uzi ko ba bantu baje kwiyongera bamaze kuba abantu 7 harimo Nina ati nitwe inshuti kandi koko nibyo koko nibo nshuti na Florence abantu bagiye bashyiraho utuntu tw'udutima n'uturu none se nk'abandi bantu muri harimo na Big News and Massive One ngo bimeze bite man Nyanza turabakunda
n'abandi bantu mubabwire bashyireho comment turazisoma munabaza ibibazo Merci arabisubiza nta kibazo rwose kuko turimo turabareba abantu 8 muri benshi koko ku kiganiro cya mbere kiri live umva ukuntu ari benshi birimo biraza kabisa. So igitekerezo noneho cyo gushinga Genesis Comedy cyavuye he? Waganira n'umuntu arakubwira ati rero reba Arthur afite ibi n'ibi hari comedy night ya babu hari ibi n'ibi nawe wakwishingira akantu kawe kuki utagiye mu joining Arthur uzajya uperforminga yo Genesis rega yatangiriye muri Seka Live yatangiye muri Seka Live umva Aritire yateguraga igitaramo afite n'akazi kenshi akatumira abanyamahanga tukagira opportunity zo guperformingana n'abati Champamire bane Kansime ba Kijingi noneho buri show agiye gukora agakenera gukora auditions abati ndaza guselectinga abanyempano bari local bahe platform rero nazanye igitekerezo cya Genesis kugira ngo umwanya yafataga ajya guselectinga abanyempano ajya ambwira ngo ndashaka bamba muzanire nanjye gucuruza abantu mu buryo bwemewe n'amategeko ndatekereza urumva ndabitekereza nkora casting Genesis ubundi yamaze nk'amezi 6 ari rehearsal gusa ari practice duhura icyo gihe nari navuye muri Atlanta batwigishije ukuntu umuntu yabyaza umusaruro impano afite twafashe nyine amahugurwa byose none ngiye nsohotse muri ayo mahugurwa nubwo nazanye igitekerezo ndavuga ati ariko reka negeranye abanyempano b'abanyarwenya mbasharinga kuri izi skills nkuye muri bootcamp ubundi time igenda iguhereza ibintu ugomba gukora ndagenda negera Aritire igitekerezo aragishima navuga ati none wowe buri Seka Live izajya nzajya nguhereza opening uzana abo bana bafungure show arabimpereza Genesis yatangiye muri Seka Live arabimpereza ndabikora mbikora neza aba bamuhinde niho batangiriye abanyarwenya batandukanye noneho birangira Seka Live y'ubwayo ihagaze kubera ikibazo cya covid I think no muri covid ariko twarakoze ndumva hari budget leta yahaye aba artiste turakora nabwo muri covid igiye nakoze na projet bampa miliyoni 10 uzirya wenyine oya nakozemo projet iracyahari ni projet yitwa vifostock.rw ni platform ushobora kuba waguraho amafoto video byose ikintu cyabaye nyuma ya covid ndumva Aritire Seka Live yabaye nk'ihagarara none mbona gutekereza ati abanyempano ndimo nda traininga birarangira bagiye hehe birangira mise nshinga icyo gihe Aritire nabanje ndabona bamwereka arambwira ati ariko bashakira abantu bazajya basetsa kugira kuko hagati yabo gusetsanya hagati yabo basaka n'ibidasekeje niko kwita ntangirira mu Ruganda ahantu Atlanta yakoreraga muri tent y'abartiste kabisa twitangirira show ibintu bigenda neza mukajya musetsanya hagati yanyu Genesis yatangiye ari abanyarwenya gusa abantu bagiye baza nyuma kubera ko twashakaga ko twibwiza ukuri nimba ibintu dusetsa bisekeje koko kuko iyo bababwiraga ngo dusetsanye hagati yacu wasekaga iby'abandi kugira ngo nawe nugerwaho baze gusekera ibyawe yavuga ngo ejo bundi nagiye tukahita duseka kugenda birasekeje kabisa urumva ariko ni gutyo Genesis yaje kabisa muratangira so washiritse ubwoba ryari se ngo wumve noneho ko wabigira business ugiye kubiregistaringa ubone ko byakunda ni 2020 cyangwa 20 njye n'umushuti wanjye bambwiye ngo ngomba kwandikisha company nkakora comedy nka business ndagenda numvaga rero bigoye ariko buriya gushaka no gushobora nukuvuga ngo Genesis itangira the purpose n'ubundi n'ubwo niyo iki to drive inze ni ugukundisha abanyarwanda urwenya no gushyiraho platform y'abanyarwenya yego n'ubu nicyo kintu kitura nka kimwe mu bice bigize creative industry nicyo kintu kigenderaho dushaka abantu bakunda urwenya dushaka abantu babona aho baza gusekereza n'abandi babona aho baza gusekereza abantu nyine ba performing abantu bakidagadura abandi bakaza bakabona aho basekera niyo purpose twari dufite dutangira mu Rugando tujya mu ndi center tuva mu ndi center tujya Camp Kigali ibyo byose twabikoze kugira ngo ko mukomeza mugenda njyewe nyine hari igihe umuntu ambaza ngo vision ni byiza kugira vision ariko igihe kigenda kikwereka ibintu ugomba gukora iyo udakora amakosa iyo mpera Camp Kigali nari kuba narahagaze kuko nta bushobozi bw'abantu nari mfite ariko nahereye mu Rugando ntishyura Atlanta arampaye ahantu ho gukorera haba hatoya njya mu ndi center haba hatoya njya Camp Kigali ubu niho mu rugo nibarangara ariko haraza kuba hato naho tugiyeho noneho arena
twajya rero na nyama yampaye nka da ushobora gutangirira ku ntare ukava ku ntare uhita ujya kuri bike abantu bakomeje kutwitabira bakaza bakatwitaba bakadushyigikira na stade twayuzuza twisekera reka guseka byongerera abantu bakagira ngo biriseriye nyine tugakomeza duseka bakaza nyine biriseriye tukisekera buriya abantu bazi ko gusetsa ntabwo reka mubwire ibi nta n'imikino tuba dufite twebwe dusetsa umuntu waje ariko twe tuba turi mu kazi nta mikino tuba turimo buriya ntibazabone ko tuba turi twebwe tuba tumeze nk'abantu bari ku ishansiye turi kubaka abantu ntabyo baba bazi babona nyine ngo muri gusetsa abantu ariko bajya bisekera kuko n'ubundi nyine none se ubundi bigenda bite ni iki gishobora gutuma umuntu aba umunyarwenya niyo mpano gusa cyangwa hari n'akandi kazi ko gutegura no kwandika no kugira gute ubundi nemera ko ubushake nta buriye n'impano ushobora kuba nta n'impano ufite ariko ufite ubushake bikarangira uyigize kuko gusa talent nayo ibihari gusa talent itarimo kuyikoresha ntabwo ni ukuvuga ngo nimba ubizi twiga tukiri mu masegonderi hari igihe wasangaga umwana ahantu bafatiraga ku kibaho yego ariko hari undi witwaga Gakayi yashobora kuba uwa mbere abandi ufatira ku kibaho akaba uwa 10 yego kubera ko yabihaye umwanya aragenda arabyiga bisubiramo n'ibiki niyo kuba ufite talent gusa ufite 10% 90 isigaye ni discipline n'umwanya uha cya kintu ni ukuvuga ngo niba ushaka kuba umunyarwenya ugomba kubanza ukagenda ukidokimenta ese umuntu asetsa abantu gute ni ibintu byose ibintu bya online birahari ukareba abanyarwenya bandi basetsa bate iyo umaze kumenya izo style yego wowe tukreami yawe ntabwo uba nkabo iyo ubaye nkabo twe turakureba tukabona uri pirate yabo ariko uragenda ukaba wowe noneho ariko wakoresheje amakuru wakuye ku bahanga wemera ugasoma buriya abanyarwenya n'abantu iyo widokimenta ntabwo wabura ibintu usetsa abantu usoma ibinyamakuru ukumva radiyo kuko ibintu tuvuga se si inkuru zirirwa hano ku mihanda kandi bigasetsa abantu ubundi urwenya ni ikintu umuntu aba asanzwe azi ariko adatekereza yego wowe ubizana mu isi y'ubuhanzi bwawe warangiza ukabikoresha usetsa abantu uzarebe umuntu avuze ikintu usanzwe ukora ariko utigeze utekereza uraseka ugira ibintu utabugiseka uratuzi ko byaba bitari ibyo none se komedi ubundi cyangwa se urwenya cyangwa gusetsa bibamo ibihe byiciro ni biriya tubona mukora gusa cyangwa hari n'izindi fomu zo gusetsa hari fomu ziratandukanye hari stand up comedy iriya dukora uhagarara abantu baje guseka uriya muntu aza aba yatangiye guseka akiri mu rugo kwishyiramo kaje guseka gusa niyo mpamvu abantu bavuga ngo bari guseka ubusa igihe uramusuhuza agaseka mwiriwe neza bakahita baseka ni icyo kiba cyamuzanye yego noneho hari n'amavines izi video tubona kuri TikTok social media hakaba na sketch hari abantu hari umuntu uri umunyarwenya mu gusetsa ariko bigasaba ko niba ari wowe bigasaba ko mba mpari kugira ngo mubwire ibyo unsetsaho yego nakubaza ukaza kunsubiza ibintu bisekeje abo bantu nyine ni sketch bisaba kuba ari babiri cyangwa batatu yego hari n'abandi noneho basetsa batavuze tujye tubibona muri bakoresha body language gusa cyangwa hakaba n'abandi basaba nyine ngo bavugishe ikintu agusubije kigomba kuza gisekeje umuntu akubaza ati MTN ukahita wumva akubwira ibindi bintu bijyanye n'iki ariko ikintu gihari cyo ni ibyiciro bitandukanye hari n'abandi bazi kuba ari inkuru tu akakubwira story yanabaye ariko ugaseka kubera utuntu uri gucangamo rero urwenya ruri mu byiciro bitandukanye gusa njyewe ndi cyane based cyane kuri stand up comedy gusa n'abashaka sketch nyine bazifite muri Genzi tubaha platform bakazakitinga urabona nka buriya ntuze nabonye episode ubwo na episode cyangwa Genzi ikurikira mwatumiye Dr Nsabi na Kiramani bariya bari muri acting bariya kandi abahanga babikora neza cyane n'abahanga babikora neza ntago bari muri stand up ariko abantu baba muri stand up comedy ashobora gukora isaha n'igice arimo arabwira abantu yenteracting na audience akakubaza ngo uri umusiribateri akahita kuvuga akabona wikirije cyane ngo do atuka wicaye hano ukora iki stand up akahita abwira umuntu mwicaranye ati none so wabivuze ko nahereye kare nkureye ushaka kubivuga abantu bose bagaseka that's nibyo nabonye muri stand up comedy stand up comedy aba ni live comedy ubundi ubwira abantu ibintu uri kubona ushobora no kujya muri parking gusa ukavuga ati mbonye abantu baje nkeka akazi bakora ni abashoferi ndi kubona abakennye hano kandi imodoka zirahenze
ni gutyo ukababwira ibintu usanze aho ngaho gusa abantu basetsa mu buryo butandukanye niyo mpamvu navuga ko twebwe muri Genesis dutanga opportunity numva nimba unakurikiye ikiganiro hariya ni igiti Ignite show ukaba uzi neza ko wanabwira abantu utanavuga bagaseka uzaze tuguhe platform mwese mwazambaye platform nanjye ngasetsa wowe wadukubita njye ndasetsa man urasetsa ariko abantu bose barasetsa muzarebe muri community yari yose ari usanga umujene asetsa byatari ariko wamukira imbere y'abantu akaba nta kintu yakora abantu nabo nakujyura n'abantu ngo bakubwire ngo wadusekeje nicyo kibazo tugira kandi iyo ahuye n'umupolisi ntamubwira ngo amufunge ibi bintu ni akazi ugahora n'umuntu usanga umuntu ahora bati ngo wamfotoye ngo wamfashe akavideo ntabwo bishoboka ariko uri umuntu ngo ngaho nsetsa se ngo ngaho nsetsa kandi ntabwo ahora n'umusirikare n'umuganga kurasire twe baraduprofita koko yo burabwiye ndi ngo nsetsa ubwo zo wamusetsa uti hari uwitwa Regis Nzeyuwera merci turagukunda cyane gukomeza gutera imbere barakwifuza gukomeza gutera imbere mukunde nte Jean Bernard nawe aradukurikiye abantu bakomeje kuza neza Regis kucyo wandika message eshatu icyarimwe wakwanditse muri imwe okay reka tube tumuretse Regis hanyuma rero ni ikihe gice kigora iyo uri gutegura performance cyangwa se uri gutegura igitaramo ikintu kigora cya mbere ni ikintu kitugora twe nk'abartiste ni ukutamenya abantu baje buriya twe twemera ko blague iyo idasekeje ntabwo aba ari uko itasekeje wahayobye isoko wayibwiye abantu batari bo wabwiye wrong market kubera ko urugero ushobora kuba ugiye mu kigo cy'amashuri ya segondere ukabasetsa ibintu wateguriye abaza muri Genesis bashaka kudaseka wapi ntibaseka ikintu cya mbere wiga nk'umunyarwenya ni ukumenya abakiriya bahari abantu ugiye kubwira ni bande iyo wamenye nimba urugero ari inama ukamenya ngo irimo abayobozi bashinzwe ibirimo ibyo bintu byo ugomba kwibandaho kuko niyo makuru bafite kuko nta muntu useka ikintu adafiteho amakuru uhita ushaka urwenya ko ugomba kuba related n'ibintu n'abantu bari aho ngaho niyo mpamvu akenshi uzasanga ari ibintu biri gutrendinga turi kuvuga ari ibintu biri ku mihanda ari ibintu biri ku binyamakuru niyo mpamvu usanga uvuze ikintu cya Bibiliya baragiseka abenshi baba baragiye kuko Bibiliya baba barayiyumvise barayikunze rero niyo mpamvu ikigora cya mbere kutamenya abantu ugiye gusetsa ejo bundi Teacher Mpamire niwe wari waje Mpamire rero nawe nk'umuntu w'umuhanga yarazi amazina y'abantu bitabira Genesis niba yarababajije nimba mwari yamubwiye simbizi twe dukora research buriya turabadokiteri twongera iminsi yo kubaho uracyabona za rest in peace Genesis yaje gukemura ibintu ubu ngubu competition dufitanye n'abantu baturakare n'abantu benda bafite amarimbi nibo bantu bagiye batugirira amashyari bakabura turi kubaho ubuzima okay ariko Teacher Mpamire mbara byumvisha aranavugiye ngo ni bande bagiye Gisenyi yaraje documentary ngiye kora mbona sinzi umukobwa yagezeho ati wowe narakubonye Gisenyi wari wagiyeyo muyoboke wamuhaye zero ariko azi izina rya muyoboke azi Franco azi Hamza azi Christelle bari abakobwa bose baba bicaye imbere n'abagabo abantu bo muri Genesis bahora baza ariko kibari babaza kenshi n'abafatanyabikorwa bafite imigabane cyangwa amatike y'ubuntu n'abazambaye itike nanjye y'ubuntu kandi ubu hari uyu muntu nta Genesis nta Genesis asiba nare amashusho tubahereza none se kuri Genesis tutanga itike ahangaha ku kiganiro tugiye gutanga itike ku kiganiro barasubiza ikihe kibazo Genesis bisobanuye iki tugiye kucyandika hano Genesis bisobanuye iki mubwira abantu tugiye gutanga tike ebyiri ubwo imwe ndayishyura indi ni ya boss ariko se ko nimwe na boss oya ahubwo yampereze we tsindira itike yo kwinjira muri Genesis Comedy Show Genesis bisobanura iki ese ko tubabaje ibintu byoroshye icya kabiri vifo mu magambo arambuye iki ntaho gisobanura mu magambo arambuye
tubwire Vifo mu magambo arambuye sha ababisubiza amatike yo muri Genesis turahita tuyabaha ibi turarangiza ikiganiro bikiri ibibazo bitari aya matike turi buze kuyatahana n'ubundi ariko ubundi hari igitike nangaye turaba y'icumi cyangwa bitanu abahereza y'icumi abantu n'abakiriya b'imena n'abakiriya neza ubwo mwabwiye abandi bakaza bakigeragereza amahirwe mubure kubwira abantu batsindira amatike ya Genesis Comedy Show ariko se nk'ubu ngubu umuntu aramwe ngo nkeneye make-up akeneye ngo nkeneye make-up yo kugira ute ubona nsa nabi uwo muntu ahubwo ni ubwo ukeneye make-up ku maso ndatekereza ko amaso yakeneye kozwa niba ukeneye make-up kuko ngenda abona ibintu bimeze neza so Genesis Comedy Show kuva yatangira rero watubwiye nyine ko wabigize business abantu baraza bagaseka ariko mwebwe muba muri mu kazi imaze kugera hehe muri ino myaka 3 imaze kugera kuri kubera ko nimba ari show iba kabiri mu kwezi itarasiba na rimwe kuba yatangira iyo niyo success ya mbere niyo achievement Papa Sava amaze gukora ngo episode niba ari 10,000 na bingahe niba ari 100 sinibuka neza Papa Sava arakora ngenda credit kabisa I salute him Papa Sava ni umuntu inspire abantu benshi umuntu wese nyine ufite gukora cyane no guhozaho Papa Sava ni umuntu mwiza wo kureberaho niyo mwamuca intege gute muzasanga ntaza afite uzi ikintu kimwe nkunda kuri Papa Sava ni umuntu wubaha akazi akora cyane ngiye tumaze gukorana nka 2 cyangwa 3 mu kazi nyine kanjye hari abakiriya bamunsabye barashaka Papa Sava nkamuhamagara ariko mwemeranyije ngo ahantu murahurira 2:00 muri bukore kugera 12:00 abaruko niyo wamuhamagara umuhamagaye uvuye hehe uwo mwanya yawutanze abari muri ako kazi kandi mugakora akakubaza niba ibintu byawe ubona biri perfect uko wabishakaga waba ufite icyo cyemangaho ukamubwira ugasubiramo tuzava n'umuntu mwiza no mentor wanjye ngewe njya muganiriza cyane buriya yatuganirira none reba ukuntu akora comedy we atagamije gusetsa ariko abantu tukirirwa duseka ni message hano rero Papa Sava bajya banabireba mu buryo bubiri nubwo baseka habarimo inyigisho cyane kabisa ni entertainment nicyo cyiza kuri Papa Sava turamusuza cyane Papa Sava komereza ukomeze winspire aba jeune benshi rumwe mu bantu bafatiye runini creative industry y'u Rwanda hanyuma narindi kukubaza nyine icyo mumaze kugeraho mu myaka cyambere tumaze kugera mu gukomeza gukora consistency ravuna kuko gukora bisaba ibintu byinshi ubushobozi commitment kugira patience nuvuga ngo tumaze kugera ku abanyarwanda twatangiranye ubu tufite benshi bamaze kubona platform kubera Genesis bamaze kugera kuri sport icya kabiri tumaze gutanga platform ku bahanzi abanyarwenya batandukanye ikindi nuko Genesis ubwayo iri gukora brand yarakuze nicyo kintu tumaze kugeraho kandi dushimira n'Imana kubera ko n'abanyarwanda muri rusange kubera ko n'ibintu bitari byoroshye ariko twagezeho n'abanyarwenya bangahe bamaze guca muri Genesis ubona Genesis n'abanyarwenya barenga 70 abo nabakora mu buryo buhoraho ntago ari bamaze kuhanyura ngo bagende bamaze kuhanyura bakagenda se baragiye baracyahari ariko hari abaje babivamo hari abaje babigumamo ariko sofa dufite abanyarwenya 70 muri abo 73 turahura hakavamo abajya kuri iriya platform kugira ngo ugere kuri level yo guperformingira abantu nuko natwe babanje kutwemeza nubwo hari abaza bakabona wenda biranze uriya aba yadukomye akagera agasanga imihanda yanyereye so none se wowe ubwawe nka nyiri Genesis Comedy Show Genesis ni y'abanyarwanda n'abanyarwenya ntago ndi nyirayo uri kutujejesha ntago ari kubajejesha nk'umu host wa show okay nka host wa show nubwo mu gihe dutegereje kumenya nyirayo nk'umu host wa show imaze kukugeza kuki yangeje ku bintu byinshi icya mbere yampaye abantu icya kabiri ma network yatumye tumenyana nubwo twahuye mbere kose ariko ubu turakorana we are business partners abantu batabizi nuko uyu niwe ushinzwe amashusho ya Genesis nimubona meze ukuntu muzamuhamagare ntago ari njyewe ubu ngubu rwose amashusho y'amafoto ni muri Vifo niwe ukora coverage turarabashimira cyane kuba baraje muri Genesis uvuga ngo ni umufatanyabikorwa wa Genesis
ikindi ni ikintu gikomeye nagejejwe no kuba narakomeje gukora Gen Z. Iyo ntakomeza ntabwo twari gukorana. Ikindi ni uko ntabwo aba ari ukuvuga ntabwo ari ntabwo ibintu ubu ngubu umuntu aragenda akaba yanatega akaba yajya ahantu ashaka mbere ya byasaba akamagara iwabo. Oya kanatsa ariko akanatsa n'imodoka agatwara. Hari byinshi byagiye bigerwaho. Hari ibintu byagezweho gusa ikintu cyagezweho in general nuko ngiye ikintu nshimira Imana gihenze kurusha ibindi kuba Gen Z kiba bihenze kurusha ibindi bintu byose yaba yaragejejeho. Hari igihe kigeze kigera uravuga uti ariko Gen Z wayihagarika. Ibintu dukora bibamo n'igihombo ni business nk'izindi. Hari igihe umuntu yishyura sale akishyura abanyarwenya akanabategera indege abantu ntibazi ukabona intebe bimeze ubu ngiye ndi mu bantu bataseka umuntu betinga. Hari igihe mbikora nta betting ewana ugasheta shoka yamamaza ukabona imvura ihereye saa 7 abantu bagahita bigumira muri Kigali imvura iguye ubundi iriya niyo competition urite ibindi bintu byose uhita wumva umuntu akabara 10,000 byo kwinjira cyangwa 5 akahita abana no kugura amajyana akahita kubitaho icyayi ari mu rugo akirebera filime agahita abana nibyo ati kureba filime birimo inyungu kuruta kujya muri Gen Z inyagirwa ugiye inyagirwa cyangwa iki. Ariko hari n'abantu tutareka gushimira bo imvura yagwa usanga bahari turabashimira cyane. Ariko ikintu Gen Z yangejejeho kiruta ibindi ni nabo banyarwenya nabo bantu. Okay, hanyuma wishyura n'imisoro rega nacyo ni ikindi kintu wagejejeho ku gihugu. Iyo yihorere irakomeye cyane ariko turasaba. Sadate Munyakazi yavuze ko ashaka harya kujya yishyura imisoro ya miliyari zingahe. Ariko wishyura nanjye urwo rwego ndarwifuza kuko ntabwo wakwishyura imisoro ingana gutyo nta kintu ufite. Ngane n'ibintu byo kwishimira ariko buriya iyo ukora ugomba no gusora ugasora igihugu gitera imbere kandi icyo gihugu bukirimo icyo gihugu bukirimo uri kukibyariramo abana uri kugikoreramo akazi n'umutekano ni iki. Tunashimira inzego z'umutekano njya mbona hari iwawe nabo baba bahari cyane. Ubundi mu bintu bya mbere tugomba guprofita ko duseka dutekanye mu bintu abajene tugomba guprofita tukanashimira Imana n'umutekano kuko udahari nta kintu na kimwe cyagenda. So mu kanya twari turi kuvuga kuri partnership yacu. Nibyo nitwe turi gukora production ya Gen Z Comedy nubwo ibiganiro bimwe na bimwe twakoze cyangwa se event twakoze zitarajyaho ariko nibo ni twebwe. Amashusho muri kubona ku ma screen ya Gen Z Comedy akorwa n'ikigo cyitwa V4 Limited. Niyo mpamvu twabwiye ngo tubwire ngo V4 bisobanuye iki batubwire. V4 ngo bisobanuye iki? Ari umugabo wavuze ngo Vision for Family Organization. Ubundi wowe nakubwiye amatike barayatwaye karabaye. Oyo muntu arahiye n'ukuri kw'Imana. Noneho Gen Z ngo bivuga ngo Generation Z. Ibi ni byose yabikoze kabisa. Ishuri ryacu rero ikibazo cya mbere yakisha ubwo sinzi niba turi umuhetse twari kwabwa yose. Uyu ngo ni vision for what? Ngo Vision for Family Organization. Ariko ibintu babyitaga boss hanze kera. Umuntu yapfaga kwivugira ibintu ubu ikintu uri butakizira ngo utakizi kucyumva ingaruka z'intambara ya mbere y'isi utazi n'imbara nabaye ngo ubundi intambara ya mbere y'isi ngo ikigaragara cyo ngo yatewe n'intambara ngo icyo gihe intambara yari iri kuba mu ntambara ya mbere y'isi ngo birangira intambara ya mbere y'isi bereye muri iyo ntambara birangira intambara ya mbere y'isi baye hititeza none ikintu cyabagamo mu ngaruka z'ibintu by'intambara ni ubukene ntibwaburamo ako warize nawe ubundi hari ibintu byo kwangirika ku bidukikije n'ibikorwa remezo byaba byaranangiritse kandi bashobora kuba bararwaniye ahantu hagira ikintu bagusaba gapu 10 ugatanga zirindwi ukahita utangira gusubiramo iya mbere wa editid ikayigera ya 8 ngo wavuze ngo ibikorwa remezo ngo byarangiritse ukahita ujya ku ya 8 ngo amazu n'imihanda byarangiritse n'ibikorwa remezo shabari mu bari bararushye kabisa. Kuri social media abantu baravuga ukuntu ubu ngubu ngo hari ibintu byo kubaza abana ngo bababwira ngo bahitemo ibisubizo bakaha ibisubizo ngo bakajya bahitamo nka biriya byo mu bizamini bya perime biriya bintu ngo ntabwo ari byiza. Biriya biboro birarushya ariko nta ku kibazo ugasanga byose nibyo kandi nta na kimwe kiri cyo ukabona icyambere ikirango ngo kibuza ngo ningirwa mwashinga ifite ngo umweru ngo n'umutuku. Abantu batranslatinga iriya gazeti simbiza na n'ubu ntabwo nzi makuzungu ari igiki njye mba numva ari ikiyapani rumorokize ikabiringara rumoroki nanjye abantu bari nk'iringara cyangwa ari ikindi kintu.
umuntu wasubije kuri FIFA ntabwo ari byo, generasiyo Z ibyo nibyo, ariko aratubwira turaza kureba niba twamuha tike imwe. turabireba kabisa. nta bandi barasubiza amafaranga yacu, menya Uwiteka yashimye ko tuyasubiza mu mufuka. Haleluya. Ubwo nihagenda tike imwe bari iyawe. Oya bari yawe. Niwe wampostinze pe. Ngaho uyu muyobozi twahostinze ushaka ko uduspendinga twagera dutese. none se nka nta makana fisi nta bantu b'inshuti bafite ngo baboherereze basubize, nimushaka mubabwire n'ibisubizo, ariko tuhita tubimenya ko twabonye ari vision of family, ngewe ninayibonamo ntabwo biri bukunde. Vision of family. So merci merci kuba waje. Reka dushimire abantu bari bakurikiye Ignite. Tumaze iminota ingahe? Twagomba kumara nk'isaha kubera ko twari dutetse kugira ngo bibe byahiye. Oya byahiye nabyumvisha. Reka tujye kurya turagaruka mu kanya. Abantu bambwiye ka makeup nako ndaza kugakora, ubutanzakora ikiganiro nambaye ikoti na cravate n'umu makeup artist ari hano. Tuzanamushyira hano hagati. Kugira babone ko hari batagira ngo ni makeup yonyine. Batazagira ngo ni ibintu bitari byo. Ariko hagati aho Gen Z ndi ku itariki 24 nibyo twe tugiye kujyaho, ariko zuki wihutaho. Ninde host? Ni njyewe. Oya, host wa Gen Z comedy show. Ni wowe. Reka manze mu hosting nandi. Uyu mutipe nako niwe host. Okay. Gen Z comedy show iba kabiri mu kwezi. Kubera iki ubundi wahisemo kari kabiri mu kwezi? No kugira ngo tubanze twegeranye amafaranga cyangwa brags zo zitaraboneka. Umuntu 500 bayabyegerageje. Saving muzegeranye umuze museke mwongera iminsi yo kubaho. Reka mbabwire, ibaze ko ayo mafaranga ushaka kuyanywa ikintu kikwica, ariko kuza kongeraho iminsi, nimba wenda uzi ko niyo upfa wishimye wasetse. Tuguye ibyishimo itariki 24 nibwo hari indi show. Turabatumye nko kabyara. Yewe muri Gen Z nyazana n'umuntu witwa Paterine na Erika Jeje. Uze nka Kajeje kuri kino kiganiro. Ababonye itike y'ubuntu none sinzano yagiye. Ikiganiro ni teri ntambwe muhinzi. Ubari mu bintu by'ubuhinzi aho yaje ngo arebe ikiganiro atsindira itike. Ubu ngo nagiye gusura nk'umworozi w'inkoko ufite n'amateke. Ariko raba mugani ya makeup menya ari ngombwa. Undi kumva imunwa yanjye yumye niba ari izuba riri hano hanze. Ni izuba ariko ryaninje none riri mu nzu. Nari ngiye kubaza abantu bose usanga hari umuntu ukomanze se noneho kuri studio. Ubundi n'agataraza tuzakazana. Gataraza bazakazana. Abantu bose bagira abantu bafata nk'ikitegerezo. Kera nkiri muri media mfotora bisanzwe, hari umutipe wafotoraga Obama witwa Pet Souza. Niwe nafataga nka model, nka role model muri photography, ariko ya events cyangwa se y'abantu b'abayobozi muri ibyo bintu. Ni umutipe wa capturingaga moments zose kandi buri moment ikaba ifite ikintu ivuze. Yari official photographer wa Obama. Muri ya myaka 8 naramukurikiraga no kuri Instagram ye n'amafoto nyine bafotora. Wowe ugira umuntu ufata nk'ikitegererezo muri uru ruganda nyine rwa comedy, ni umunyarwanda cyangwa ni umunyamahanga? Ngira bose ni bande? Ngira Rwanda ndamufite. Oya mu Rwanda nge artillery mu bantu nkunda ukuntu bakora akazi kabo. Tura asankusi ni umuntu wamfashije no kubundi ngo undi mfata nk'ikitegererezo yitwa Trevor Noah, umunyarwenya w'umunya South Africa. Nawe ni umuntu ndeba nkunda gukurikira cyane kuko nkunda content ze ziri nyine, ni umuntu ukora ama research usoma ibitabo nubwo njye byananiye, ariko ni umuntu ni referaho cyane. Trevor Noah afite niba ari podcast arimo arakora muri no minsi. Wumve ngo nanjye ndenda gukora podcast kubera we. Ndashaka gutangira ikiganiro cyitwa ngo if I ruled the world. Nyine nk'aka kanya wese wagwa ubushobozi bwo kuyobora isi, wowe Mercy wakora iki? Hari amandazi nkunda abacururiza ahantu urumva. Ahangaha urimo urajya za Nyamata kuri station. Dore irindazi. Turi kuvuga isi mari, turi kuvuga isi. Nyine niho nahera mu gihe mwe ntarabageraho. Ugateka banze mpage. None mbayobore neza. Turi kuvuga isi, Amerika na Israel n'u Rwanda n'u Burundi birimo. Ikintu nakora. Ubaye umuyobozi w'isi nyine, aba president bose b'isi ubwo ni wowe ubategeka, ni wowe uyoboye isi. Yego. Ikintu cya mbere nababwira mwese ndamutse nyoboye isi. Nuko
mwakwitonda tu muhubutse byagorana kandi uri umuyobozi utitonda uramufunga cyangwa ntabwo se ubundi ubwo nakora iki ntashaka abayede akoze mugani nababwira bakaza muri jenzi ati si yose ndayishaka kandi Kigali muze duseke ubundi musubire iwanyu mba numiwe kubera iki nta bwenge barakubwiye ngo uyobore isi birakunaniye ariko sha isi ntabwo nayishobora umunsi hari igihe nanjye mugani baba bavuga kuyobora isi ko bigoye biragoye koko none zubaye nka perezida w'u Rwanda none wowe waseka tubigire bitoya barakubwiye ngo turakwizeye yobora u Rwanda nanjye narinda ibyagezweho warinda ibyagezweho nta bantu wafunga nyereka uzanye nyine ibintu buriya iyo uyoboye abantu umuntu wese watuma imiyoborere itagenda neza umushyira ahantu wabafunga ukababwira ati mwe muri aha noneho mu mitekerezo waza kubikinira kimwe mu bintu bigoye ariko umenya ari ubuyobozi kuyobora biragoye cyane ubundi na Bibiliya bivuga ko ubuyobozi butangwa nawe kwiyobora ukuntu rimwe bikugora no kuyobora abandi biba bisaba ngo ubatekerereze uve no wowe ureke kwitekerezaho gusa ugende ubatekerereze bibafitiye akamaro rimwe na rimwe uzarebe ukuntu ubuyobozi budutekerereza ibintu biri positive byiza ariko mu gihe tutarabyumva ugasanga abantu batuye mu manegeka uje kubabwira ngo ni amanegeka ntibabyumvishe urabimuye bivumbura hantu imvura iraharituye batangiye gushima ni ukuvuga ngo bisaba kujya ureba kure ureba ni ukuvuga ngo ugerayo bataragerayo urabatekereza utumye nibuka urusaku rw'abantu babakura mu bishanga ukuntu induru zavuga nibyo nkubwira kuyobora ni ibintu muri iya nayo ni talent ni impano Imana yaraguhaye kugira ngo ubashe kuba nk'ubu birashoboka ko wowe nanjye tudashobora kuba abayobozi ariko tukaba dushobora kuba twakora business bigakora nibyo ngo twese tuba dufite talent zitandukanye niyo mpamvu Mose yayoboye abanyayisirayeli ntabwo bari babuze undi muntu nta wundi bari kubishobora ibaze ko abanyayisirayeli babakuye muri Egiputa nimba ujya usoma Bibiliya bataranagera bari batangiye kwihakana uwabakuye wumva ukuntu kuyobora abantu bigoye Imana imanuye manu baraziriye ariko ubundi twe tukibaharira ko twiriraga n'inyama ibintu mwatuzanyemo n'ibiki kandi babatabaye ariko umuntu one of the characters z'abantu nuko kwibagirwa biri hafi cyane kurusha kwibuka kwibagirwa nibyo nicyo kintu gishoboka cyane kurusha kwibuka niyo mpamvu umuntu uzareba ukuntu umuntu yavugaga umuntu amfashije iki kintu hariyo umuntu amfashije akangeza nk'Ikigali ntabwo nazamwibagira ubu ngubu mubajije ngo wa muntu wakuzanye ushobora guhita kuba harya yitwaga Ndera oya ahubwo akigera ahita byibagirwa ariko tujye twiga kwibuka biri mu bintu bigufasha no guproteje ibintu ufite abantu batubwiye ngo zino ndabo z'imbere bazikunze ngo ariko ngo rumwe rujye rwigira ku ruhande gato ngo n'undi rwigire ku ruhande ngo zikomeze zigaragaramo hari abantu baba ari inzobere ku buryo urumva ahubwo batubwire tuzibagurisha ubu niho kaziyo nubwo zihenze ntabwo ari nshyashya pe zarakoze izi ndabo ni nshya mani zino ndabo zihora ari nshya izi zarakoze nabishyiriraho amafaranga zino ndabo zihora ari nshya ntabwo zirakoreshwa zarakoze izi ngizi none se abantu banze gusubiza reka dusoze ikiganiro hanyuma rero kuwa kane utaha hazaba ari ku itariki 24 kuwa kane kuri 24 kandi Kigali hari Jen's Comedy Show yatumiwemo Dr. Nsabi na Kiramani. Iyi Jen's Comedy Show nuhe mwihariko izaba ifite umwihariko uko tuzaseka from umuntu wa mbere kugeza ku wanyuma dufitemo n'aba surprise menshi cyane abantu bateganya kutaza bazaba bahumbye muze muri benshi dufitemo ama gift tuzaha abantu dufatanyije na MTN tuzatanga ama gift tuzashimira abakiriya abantu batubaye hafi ku itariki 24 nta gusiba cyangwa gukererwa none se MTN yakuraho n'umuntu ideni rya ntuza rya Yoro cyangwa ya Mokash muzaze mwe gusa byose tuzabikurikirana donc muri Genzi umuntu ntibasibe icyifuzo cyangwa icyifuzo cyose ufite ikintu ushaka kubwira MTN byose muzaze muri Genzi MTN zabihari MTN iri kumenyemera ko amafaranga menshi natwe tuzajya tubona ariko MTN nta kintu yatwimye mwazaduhaye amandazi abantu bose bazaza muri Genzi buri wese n'irindazi wazakorera ku karo ariko rega ubundi amandazi ameze nk'ibiraha abantu bose barayarya ariko ntibabyemera wajyaho n'urumogi usanga umuntu yibeta muri iriya modoka yawe wabona indobo y'ibiraha ukahita ubwira ati shyiramo 10
ukagenda ubirya ukayizamukira utashye ariko buriya ugera mu mubwira rugo ugahita wihanagura ugahita wihanagura warangiza ukajya ubwira abantu ko ngenda urakora ikintu utakora ni ukubirira ku muhanda ariko murabirya turabizi ibiraha n'amandazi amandazi sha ariko nta kiryoha nka mbere sinzi ikintu cyayabayeho twebwe tuzi kuyateka hano nuko tutatetse amandazi uyu munsi twari turava hano tuyariye dushaka gukora tugiye ikiganiro guteka amandazi amasahani. okay dutange komande Reka dutange komande utubwirire wa mushefu abakoze amandazi turaza guha umushyitsi mwakoze rero gukurikirana ikiganiro So, tuzahurire kandi Kigali ku itariki 24 nzi ko usoje ikiganiro kandi tukiri kuganira ugiye kurya okay turarya mu kanya so ntago waducika utatubwiye inama wagira urubyiruko especially ruri muri creative industry muri runo ruganda ndangamuco rwifuza kubikora nk'umwuga nk'uko nawe ubikora ni izihe nama 2, 3, 4, 5 ushobora kubabwira zabayobora kuba bagera kuri izo nzozi zabo bifuza kugeraho? inama ya mbere ni uko utumva inama iyo ari yo yose ngaho hari inama zitwicarega abajene barabizi. Ikindi cya kabiri ukamenya ikintu ushaka. Hari umuntu ushobora gutangiza iyi podcast ashaka ko wenda agaragara kuri YouTube ariyo ntumbero yiwe. Ntabwo mvuze twese at the end tuba dushaka gukora ibintu bidutunga ariko ukazana impact. Yego. Ikintu ugiye gukora kirafasha iki sosiyete, ukama impamvu ituma ndeba ibintu uri gukora cyangwa ishima. Ikindi ni uko hari akantu nabonye buriya nyine gake gake niyo nzira yihuse yo gutera imbere. Iyo ugenda gake gake niyo nzira yihuse yo gutera imbere. Uko ushobora kwihuta ugahita noneho birangira burundu. Twirinde pressure yo kwigereranya. Mazimaka akora production amaze imyaka irenga 10, uje mu myaka 2 ushaka kugira result nk'iziwe. Yubatse network irushi yawe, agura ibikoresho biruti byawe. Rero nugenda ahubwo inama nakugira niyo kumwiyegereza kugira ngo bya bikoresho reka kubikodesha noneho bwa bushuti bwawe nawe bitume ugira access ku bintu byari kuza gufata imyaka 10 ubibone mu myaka 2 gusa kuri ruhande rwe. Niyo ngo tureka kwigereranya. Hari conflict za generation zibaho aho ugasanga abafotographe bashya bari guhangana n'abakera bakose ngo bafotoraga ibiki mu by'ukuri bakabyubakiye baba batabisenya baba batoke aba bakoze ibi photographe nemera mu Rwanda bakoze ibi reka natwe dushyire itafari ryacu tureke gusenya na hagati yacu twigirane ahubwo kuko buri muntu agira angle yiwe nkuko bivuze. Hari umuntu uzi gufotora corporate, hari uzi gufotora imisozi n'inyamaswa, n'uzi gufotora wedding, n'uzi gufotora muri studio. None ureke kugaya umuntu ahubwo umwigireho urumva unamubahire ko hari ibyo yagutanzemo kuko umuntu wese waguta buri uzarebe umuntu wagutanze mu nzira hari amakuru aguhagufasha. Nk'ubu urabizi n'abashoferi mu muhanda iyo ari kuva mu muhanda uri kujyamo agira gutya akakubwira ati ewe wana barimo ibintu wigira byose garagano kavuga iki najye simbizi wabizanye bira byagurike cyangwa amatara ngo ntaga buri nama ahereza. Rero twiyoroshye twiyoroshye ikindi duhereze ibintu umwanya abajene badukurikiye umwanya urimo ibintu byose tubura biba biri mu gihe ari amafaranga uzatunga ari mu gihe ataraza. Rero nimba utangiye kariyeri yawe uri umusizi uri umuhanzi uri umunyarwenya bihereza umwanya ntabwo uri bubonereze zitazi imyaka 10 mu mwaka umwe kuko nawe umaze imyaka 2 wanyu ntabwo wigeze bagutuma kuvoma cyangwa bagutume guhaha bari bakikugaburira. Talent nayo nuko nguko na kariyeri ubiha umwanya. Hari igihe wenda ubisunika ukabona ntibiri kugenda icyo gihe iyo ubonye nta buryo buhari ari usanga wajya mu bindi bintu byose. Nyine twirekure tureke kwifunga. Ushaka kuzura umunyarwenya ugasanga ukijijwe no kuba wenda uzi gufotora ahubwo nuko wenda ibigare tubamo. Ikindi ikintu umenye ucuzinge cycle ntabwo ugendanye n'abantu umenye itsinda uganira nande kuko ibintu dukonsoma ibyo tuba ugendana nande umunyarwanda avuze ngo mbwira umuntu mugendana nkubwira uwo ari we ntabwo yibeshye. Urugendana n'abantu batatu bari successful ntabwo uzafeilinga. Nugendana n'abantu batari mu nzira y'iterambere ku giti badashaka no kubitekereza batatu uzaba wakana utabitekereza biragoye ko abo bantu uzaba challenginga babiri bishumwe niko abanyarwanda bakora. Rero tumenye cycle tugenderamo tumenye n'abantu banyabo kugisha inama. Nimba ujye gukora ibintu bya production nimba ari show ngwino mbaze nimba ari production ubaze Mazimaka kuko nujya kubaza umumotari uraza kuba amakuru mu muhanda bazaguha amakuru mu muhanda simvuze ko utamugisha inama ariko zijyanye n'amakuru afite. Twige nyine kwibwiza ukuri no kwihigihe. Ibyo bintu ni inama numva nziza rwose abantu bashobora gukurikiza bikabageza kure. Niki ubuzima bwakwigishije
isomo ry'ubuzima rimwe ujya uvuga uti kera ubuzima bwanyigishije ko nta muntu mfitiye ideni ry'iterambere ryanjye. nicyo kintu nize. nta muntu ndimo ideni ry'iterambere ryanjye ngo azanyishyura ndigereho. hari igihe duhora abantu kuba bataradufashije ibintu natwe tutifashije. nkaba narakarira amazima akago naramubwiye ngo aze ngamfatira akavidewo ugere gutya arabyanga, naramubwiye ngo azanshutingire video y'indirimbo arabyanga, niwe watumye ntatera imbere, ararengana. hari igihe umuntu aba ari hano hejuru wowe ukumva ngo uri hano ngo azamanuka gutware, ahubwo ashaka imbaraga zituma byibuze umusanga hari wowe wasubiye inyuma kandi ugifite ahandi hantu ushaka kujya. nta muntu n'umwe n'abantu badukurikiye babimenye ukurimo ideni ry'iterambere ryawe uretse wowe wenyine. nureba ibintu uhora abantu batagufashije nawe ntabwo wigeze ubyifasha, nta n'icyo wabikozeho, ahubwo wategereje ko bakugirira impuhwe. hari n'ukuntu durenganya abantu ngo batekereze ibintu dushaka ko badufasha tutanabibabwiye. haza urumva ntabavuga ati ariko ntabwo ubu ko Jean Pierre ntabwo ari kubona ko nkeneye iki kintu, ntacyo nakubwiye, hari ubwo viziyo yanjye uyizi nawe uri kurwana n'iyawe. rero twige kwibwiza ukuri. ubuzima bwanyigishijemo ko nyine iterambere ryawe ni wowe, icyambere ni wowe uzi aho ushaka kujya. iyo uzi aho ushaka kujya uhita umenya nawe ukeneye ngo ugereyo. abo bantu ugomba kubashaka ntabwo bagomba kukubuza kugushaka, ntabwo bazi icyo ushaka. rero nicyo kintu ubuzima bwanyigishije. ikindi iyo wamenye ko iterambere ryawe ari wowe, umenya n'abo wizera n'abo utizera. kuko rimwe na rimwe hari igihe usanga ujya ubona ukuntu umuntu arya guhemukira ukavuga ngo wari ubizi. ntose kuki uvuga ko wari ubizi, kuki ntacyo wabikoze? ugasanga ukoze akantu karakwisobye atari ko nari narabibonye. umutima buriya ntabwo ugira uyabuzwa. wirinde guhemuka, niba guhemukira ubyigireho, ariko ube bimpinduka. akantu nkunda kubwira abantu, kuba impinduka ukeneye kubona. be the change you want to see. You want to see. gutyo kabisa. ibyo bintu nubikora ahubwo ninde wakavuze ako kantu ngo be the change you want to see, take responsibility. ni gutyo apana gutegereza umuntu ngo aza gukorera ibintu nawe byakunaniye, natanabikora neza ngo umutuke cyangwa umurakarire. byikorere. ubundi uziwe ibyo ashaka gukora n'ubushobozi afite. ufite ari nk'igihe umuntu ashobora kuvuga ngo Merci yanze kumuha amafaranga. ufite umuntu akaguhamagara, Merci wampaye 15,000. nambwira ngo ntaye akarakara. wamubwira ngo nta mafaranga ufite akarakara. kandi koko birashoboka ko mu mufuka ufitemo 100,000 byawe byo kugura fuel ya 40 byo gukoresha akazi kugira gutya. ntuzi ubwo ufite amafaranga ntayo. ikindi kuki ibyo bintu bigorana kubyumva? umuntu aguzana amafaranga. nasaba abantu twige no kwishyura amadeni, natwe turayagira, ariko hari ukuntu usigaye ujya kwishyuza. uretse ubu barya ujya kwishyuza ukanasobanura impamvu ugiye kwishyuza kandi warayatanze sha. uko umuntu ukamuguriza 10,000, se bro wampaye bya 10,000 ngo aka kanya urashaka kuyakoresha iki se? aho bantu amafaranga urashaka iki se? wari ujya kuyakoresha iki se bwa? yabana ngo nayimuye n'akabazo atayebwa ari akabazo reka nyagushakire kandi warayamuhaye bro, cyangwa waranakoze cyangwa umva. ikindi twiga gukora nyine tuvunikira ibintu twakoreye. ikindi tumenye ko nyine uyu mutwe Imana yaduhaye ngo tutekerereze. iyo udakoreshe, urabona umugani w'amatara no muri Bibiliya, Imana iyo uguhaye gift ntuyikoreshe uri witenguye. impamvu babyita ni gift from God, ni impano Imana yaraguhaye bati genda mpazima kuzafotora abantu babona amafoto ameze neza, production, amanama yawe ya covering. ibyo bintu utabikora umuhamagaro w'Imana uri muri wicaho ukabura rangiye. So icyo kintu nacyumvise neza, ndetse n'abadukurikiye bakizirikane. nta muntu n'umwe uturimo ideni ry'iterambere ryacu. ibaze ko ari iryawe nyine, ariko urashaka ko bazi bakarikoraho. ahubwo yagufasha kuko wabimenye ko umukeneye, ariko nutangira kurimushyiraho abantu nyine mpamvu baturenganyiriza kuba tutarabakoreye ibintu bo batikoreye. hari umuntu wajya gurenganya ko hari ikintu atagukoreye cyane. ninde? ntabwo wamuvuga. ntabwo namuvuga, ariko hari abantu benshi narenganyaga ngewe, ahubwo nza gusanga ni ikibazo. So reka tugane ku musozo. ikiganiro cyacu ndumva cyabaye cyiza. tuzagaruka. dufite projet nyinshi turi kuganira tuzakorana. ntekereza ko nizijya hanze abantu bazazibona, ndetse kandi dutumira abantu muri Genesis Comedy Show ku itariki 24 ka Kigali. hazaba ari kuwa 4 nk'ibisanzwe muri ya tente bisanzwe biberamo. muze muri Genesis Comedy Show, museke, muruhure umutima, munanure imbavu, mwongere iminsi yo kubaho. murakoze murakabyara.
So reka rero tubashimire mwe mwese mwadukurikiye mu kiganiro Ignite Show hamwe nanjye Jean Pierre Mazimpaka. Umutumirwa wacu Merci Ndaruhutse Fari Merci yakoze cyane kudufasha kuganira ku ngingo y'uburyo twabyaza umusaruro uruganda ndangamuco creative industry mu Rwanda. Tugira amahirwe yuko dufite ubuyobozi bw'igihugu buduha byose twifuza, habe umutekano, habe ibikorwa remezo bituma dukora, habe polisi, habe amategeko atuma ibihangano dukora biba birinzwe, byose birahari. Nahacu rero kubyaza umusaruro impano zitandukanye dufite kugira ngo dutere imbere nk'urubyiruko. Ndi Jean Pierre Mazimpaka, iyi ni Ignite Show, ikiganiro mukurikira ku Munota TV Official. Ikiganiro cyacu nakagaruka naho ubutaha. Ciao, murakoze.